Guys, reka nizere ko meze neza cyane. Abasenga ari mudasengera Real Madrid, amaraso yayo Imana ntizayambaze. Icyo nagomba gukora ni ukubamenyesha, nyaboneka mu masengesho yanyu ekipe ntimuze kuyiburamo. Ibi bije nyuma y'uko ekipe ya Real Madrid mu gihe gito gishoboka harimo kumvikana imigeri myinshi n'amangumi kuruta uko humvikana ibitego byinjira mu mazamu y'abakeba bahanganye nabyo. Ibi bije nyuma y'uko uwo bita Aurelien Tchouameni afashe uwo bita Federico Valverde, aramukubitagura agatwenda kukamenagura. Iyi ekipe ya Real Madrid itayirukanyiriza uyu nguyu bita Valverde mu bitaro, kubera ko ubuzima bwe bwari mu manza ganya bwa buzima tuvuga ngo buri mu mazi abira. Nk'uko nababwiraga mu kanya gashize yuko ekipe ya Real Madrid barimo gutekereza, ndetse benshi batangiye no kwandika petitions zo kwirukana uwo bita Kylian Mbappé Lote. Muri iki cyumweru cyonyine turimo kuvugana, uwo bita Antonio Rudiger yafashe umusore bita Carreras arakubita atimba hasi. Hanyuma murabona n'uyu nguyu bita Valverde nawe aba inzirakarengane nyuma yuko yabashije kwigira kariya kajya kajya ivubi, akigira ivubi ku muntu umurusha intege, none birangiye amuzibaguye, ibintu bimubereye bibi cyane. Reka tujye mu nkuru yacu muri rusange. Ubundi namwe mwibaze niki kiri kubera muri Real Madrid? Ubundi niki cyananiye Raul Albiol ku rwego rw'uko abakinnyi batakiri kumwubaha, banamusuhuze, cyangwa se banifate nka ekipe ifite umutoza ndetse n'umugabo w'umukire cyane Florentino Perez wananiwe guhandlinga ibirimo kubera muri vestiaire ya Valdebebas? Gusa munyemere mbaze mbibutse neza yuko mukwiye kugura amazu kandi mukagura ahantu hazima, ahantu hatazabatesha umutwe, yaba kugura amazu, kuyakodesha, kugura ubutaka, serivisi z'ubukerarugendo. Remy Real Estate Company ni company ikorera mu Rwanda, nimero zabo ni izo ngizo, cyangwa se muramutse mushatse kunyandikira inbox kugira ngo mumenye izindi details, nta kibazo, nanjye nabafasha kugira ngo ibintu bigende neza cyane. Mwe mumvugishe, ubundi ibintu byorohe. Twihute cyane mu nkuru yacu. Ubundi no nkuru ikomeje gutungura abafana ba Real Madrid nyuma yuko havuzwe amakimbirane hagati ya Federico Valverde ndetse na Aurelien Tchouameni. Aya makimbirane akaba yaratangiye ku munsi wo kuwa gatatu, ubwo ni umunsi w'ejo, aza gukomeza n'uyu munsi. Bivuga ko byose byatangiriye mu myitozo, ubwo Tchouameni yakoreraga tackle ikomeye Valverde, hanyuma ubu Valverde ararakara cyane. Uyu musore aramubwira ati: "Nabikoze nabishaka," ariko Valverde aramubwira ati: "Vuga uvuye aho ngaho, ibintu ntabwo wabikora kabiri, sigaye mbona undeba nabi, kandi Abafaransa mwarasheze muri iyi ekipe ngo muzatugirira nabi." Kuko amakuru dukomeza kugenda tuyakesha RMC, bivuga yuko nubwo yamusabye imbabazi avuga ko atari yabigambiriye, Valverde ntigeze abyakira neza, ahubwo yaravuze ati: "Ubikoreye ubwenge." Nyuma y'amakimbirane imyitozo yarakomeje, ariko witwa Fede Valverde agifite akangononwa, nibwo nawe yaje gukubita tackle mbi cyane, ayikubita Tchouameni, Tchouameni agwa hasi, ubundi bagenzi be baraza baramuhagurutsa, abombi baterana amagambo, ariko imyitozo iza kurangira mu by'ukuri nta kintu kibi kibaye. Ubwo bari bageze muri vestiaire, cyangwa se icyo bita dressing room, abombi batangiye guterana amagambo bikomeye cyane, buri wese yishongora kuri mugenzi we, anamubwira ko atamurenze. Hanyuma kuri uyu munsi wo kuwa kane rero, uyu bita Fede Valverde yanze gusuhuza bita Tchouameni nyuma y'uko bari bamaze gusuhuzanya n'abandi bakinnyi bose. Tchouameni aravuga ati: "Ntacyo bitwaye." Hanyuma ubwo imyitozo yari ikomeye, uyu nguyu bita Tchouameni yaje gukorerwa tackle mbi cyane n'uyu nguyu bita Valverde, ibintu birakomera, abakinnyi basa nk'abafatanye mu mashati. Y'umutoza Arbeloa abasha kwakira muri ekipe bombi kugira ngo wenda amasaka akire umuyaga. Hanyuma rero ubwo imyitozo yari irangiye, bageze muri vestiaire nk'uko bisanzwe, batangiye guterana amagambo, birangira mu gufatana kwabo bateranye ibipfunsi. Hanyuma uyu nguyu bita Tchouameni akubita igipfunsi kiremereye uyu nguyu bita Fede Valverde, agwa hasi, ari nabwo yahise akomereka bikabije ku mutwe, ibintu byakomeje guteza ikibazo kugeza aka kanya. Akanama ka discipline mu ikipe ya Real Madrid bavuze yuko abakinnyi bose ku munsi w'ejo bazakorana inama n'abayobozi bakuru b'ikipe ya Real Madrid. Hanyuma nanone birimo kuvugwa nuko abakinnyi bose bari mu bakinnyi bagomba kugurishwa, kubera ko discipline yabo ishobora kwangiza entourage ekipe ya Real Madrid, kandi ari abakinnyi byagaragaraga nkaho ari bakuru. So guys, namwe muze tuganire. Uyu Fede Valverde bivugwa yuko adakunda Kylian Mbappé Lote. Abenshi akavuga ati uyu Kylian Mbappé Lote ashobora ko yakoresheje uyu nguyu bita Tchouameni, mwene wabo unafite n'intege kumurusha, ngo abashe kumutsimburira uyu nguyu bita Valverde wigize kabushungu, ubundi ibintu bihure. Hanyuma nabo bakavuga ati uyu nguyu bita Valverde aziza umunwa we no kwiyemera, ati ataza kugenda yendereza uyu nguyu bita Tchouameni, ibi ntabwo byakabaye bimubayeho. So namwe nimuze tuganire. Mwe murabona muri aba bombi ninde uri mu makosa? Njye nitwa Vino Kwizera. Nurenga kuri ino post utadufollow, inzu uzamera nka wa wundi utagera ibwami, te kubeshywa byinshi. Paso koto vita larga.